mwivuriro Ever Life nahivurije umwijima mivuriza n'ibyo amabanga y'abashakanye bankoraho riraka nabahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Ever Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kiratemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu n'umuziba nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivuriro Ever Life bampaye imiti ndakira neza ubu nta kibazo mfite nari ndwaye prostate n'ibindi Je narahigireye benshi barivuga imyato ivuriro Ever Life rikora Nyabugogo rimaze kubukombe mu buryo bwo gutanga imiti y'ibimera itunganyijwe mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide uzindi ndwara bavura harimo nko kuribwa igifu ingaruka z'abikinishije zose umwijima asthma sinezite diabete indwara zifata abadamu zose amara ndetse nabifuza kuva ku biyobyabwenge barabafasha wahamagara cyangwa ukabandikira kuri WhatsApp byiza kandi nuko aho wabuherereye hose aba mu Rwanda cyangwa si mahanga imiti ishobora kuba yakugeraho kuko bakorana na companies zitwara ibicuruzwa Ever Life icyizere cy'ubuzima reka twinjire muri chapitre y'uyu munsi uyu munsi ngiye gusubiza umuntu wambajije ku kibazo cyoroshye yarababajije ati kubera iki umubiri w'umuntu wapfuye Ureremba hejuru y'amazi umugani wabyibaza kandi koko ntabwo turabivugaho na rimwe hano mu nzu y'ibitabo umubiri w'umuntu wapfuye nk'iyujugunywe mu mazi ako kanya ntabwo uhita ureremba hejuru y'amazi ibi ngibi bibanza guterwa n'icyo twita buoyancy buoyancy murayibuka ari n'abavuga buoyancy ahanini iyi buoyancy ibinatijwe imbaraga no kuba ibihaha by'uwapfuye biba byavuyemo umwuka aho waruri hakajya amazi ntakabuza rero umubiri wapfuye uhita wibira mu mazi ukajya munsi cyane kubera ibyo ngibyo navugaga haruguru iyo mvuze buoyancy ujye wumva ikijyanye n'uburemere bw'umuntu ushobora kuba upima ibiri ijana ushobora kuba upima ibiro 70 cyangwa 50 ibiro byose waba upima ntabwo ushobora kubyumva bikuremereye iyo ugenda ntabwo ubu byumva ibiro biba bihari nk'iyo ugiye ku munzani ibiro urabibona ariko muri wowe imbere ntushobora kubyumva ibi rero biterwa n'ububasha bw'umuntu muzima mu kugira imbaraga zituma adakururwa cyane na rukuruzi y'isi uzi ko hari nk'abantu bakora biriya bya yoga bashobora kuguruka mu kirere ikintu baba barakoze ni imyitozo ihambaye baba barakoze ibasha kuzamura izo mbaraga buri muntu wese muzima agira zo kudakururwa na rukuruzi y'isi kugera ku rwego yumva uburemere bwe uko rero uzizamura cyane ushobora kugera ku rwego guruka mu kirere nk'inyoni abantu bakora yoga rwose mu buryo budasanzwe bashobora kugera ku rwego babigeraho bakaba babura cyangwa se bakaguruka kandi mwari muhagararanye nanone nkabiriya mubona muri filime abantu baguruka wenda muri filime barabikabiriza ariko hari ubushakashatsi bwagaragaje ko mu Bushinwa hari amashuri yigisha ibijyanye n'imyitozo ngororamubiri ariko inashamikiye ku mikorere y'ubwonko yo gutoza abantu kugera ku rwego bashobora kuguruka cyangwa se kumara igihe runaka mu kirere bataragwa hasi ku buryo ashobora gusimbuka akaba yamara nk'amasegonda 30 mu kirere ataragwa na bidya byo gukora siporo wenda y'iby'inyuma zira za Afrika hari n'abana bakora siporo bita rondag hari abantu batera ziriya siporo nk'eshatu mu kirere batarakandagira hasi ikintu baba barakoze no kuzamura buno bushobozi buri muntu wese muzima agira hari n'abantu bakora siporo bakamara nk'igihe runaka mu kirere ku buryo n'abahanga mu by'ubugenge bavuga ko ubwo bushobozi burenze ibipimo bya fizike yose ishoboka umuntu akaba yataruka kamara mu kirere igihe kirekire izo rero ni izindi mbaraga zihishemo ubuzima ziba muri buri muntu wese muzima uretse ko abasportifu bose bagira ikigero runaka cyo kuzamura ubwo bubasha nubwo bigenda birutana bitewe na siporo umuntu akora iyo umuntu apfuye rero byanyabyo ndetse burundu bidasubirwaho ubwo bubasha bwo kudakururwa na rukuruzi y'isi ku buryo yiyumvamo ibiro bye buragenda
nayo mpamvu umuntu wapfuye aremera kurusha umuntu ukiri muzima. Uramutse uteriye nk'umurwayi uburya iminota runaka ngo yitabe Imana, nyuma yo kwitaba Imana bya nyabyo ukaza kongera kugerageza kumuterura, ushobora kutamushobora nk'uko wabikoze mbere yuko yitaba Imana, aba yaremereye kubera ko ububasha bwo kudakururwa na rukuruzi y'isi buba bwagiye bugirwa n'umuntu muzima. Ububasha rero uwapfuye abatakaje ndetse bugaherekezwa n'uko umubiri we uri mu mazi, umwuka wo mu bihaha umaze kumuvamo aho waruri hakajya amazi, nibyo bituma iyo umubiri wapfuye uguye mu mazi uhita ubanza ukajya mu bujyakuzimu ukibira munsi, ariko nyuma y'igihe ukaza kureremba hejuru y'amazi. Wakwibaza rero ngo bigenda bite kugira ngo umubiri wapfuye urerembe hejuru y'amazi? Ari nabyo umukunzi w'inzu y'ibitabo yabajije. Rimwe na rimwe kwibira mu mazi cyangwa se kureremba hejuru y'amazi biterwa n'icyo bita densité y'abantu ari bazima. Burya densité y'umubiri wabo igenwa n'ibintu bitandukanye birimo ingano y'umwuka uri mu bihaha, ingano y'ibinure biri mu mubiri wabo n'ibindi bitandukanye. Hari nk'ubushakashatsi bwakorewe muri Forensic Medicine Course ya kaminuza ya Dundee hariya muri Scotland, bwagaragaje ko gravite y'umubiri muzima yenda kwegera iy'amazi. Niyo mpamvu umuntu ajya mu mazi akoga, yazi koga rwose ashobora kumara n'umwanya munini cyane atararuhama mu mazi cyangwa se atarananirwa, ku buryo ashobora kumara igihe kinini rwose yoga mu mazi kubera ko densité ye cyangwa se mvuze wenda gravite ye iba yenda kwegera y'amazi. Iyo rero umuntu apfuye ya buoyancy ye yatakaje, ari buoyancy nababwira gaharuguru kwa kundi iyo umuntu apfuye aremera kurusha umuntu muzima. Iyo umuntu apfuye ya buoyancy ye arayitakaza, ndetse no kuba umwuka wari uri mu bihaha wamuvuyemo ugasimburwa n'amazi, ako kanya bihita bituma densité ye iruta y'amazi, agahita yibira munsi y'amazi. Nyuma y'igihe runaka rero hari bacteria ziba mu mubiri w'umuntu by'umwihariko mu rwungano ngogozi cyangwa se microbe ziba mu rwungano ngogozi zihita zitangira gukora imyuka iturutse ku byo ziri gusenyagura imbere mu mubiri ziri gushaka ibizitunga. Iyo myuka zirema rero irimo nka hydrogen, sulfure, amoniake, azote, metane, oxide de carbone n'indi itandukanye. Iyi rero niyo ihita ituma wa mubiri wapfuye wari wibiye munsi mu mazi uhita uzamuka ukareremba nka kuriya baro ireremba hejuru y'amazi. Ubundi bisanzwe bizwi ko mu buryo busanzwe hari imyuka yirema ku muntu wapfuye, akenshi ikunze kugaragara nko ku munsi wa munani cyangwa se uwa cumi umuntu apfuye. Imwe muri iyi myuka ni nayo isohoka iyo umubiri uri gushenguka, hanyuma yahura n'uyu mwuka usanzwe mu kirere bikaba byarema ikintu nakwita nk'ibishashi by'urumuri. Abantu benshi bajyaga babyitiranya n'abazimu, wabona nk'urumuri mu marimbi abantu bakavuga ko ari abazimu ngo bari kugenda, akenshi bikanagaragara nijoro ku manywa ntibigaragare, ariko turiya dushashi tw'umuriro abantu babona mu marimbi duterwa n'iyi myuka ibiri gusohoka. Yahura rero n'uyu mwuka usanzwe bigakora ibishashi by'umuriro cyane cyane nk'ingi ya metane, iyo iri gusohoka mu marimbi ishobora guhura na oxygen bikaba byarema rwose ibishashi by'umuriro. Umuntu rero yabibona bitewe n'ukuntu abantu banatinya amarimbi bakavuga ko ari abazimu, uretse ko no mu bidendezi by'amazi biriya birimi by'umuriro cyangwa se biriya bishashi by'umuriro bishobora kuhaboneka mu buryo bumwe cyangwa ubu, nabyo bishobora gukururwa n'imyuka itandukanye ibyara urumuri. Ku munsi rero wa munani cyangwa se uwa cumi umuntu apfuye yashyinguwe iyi myuka rwose imaze kwirema ari myinshi ku buryo ishobora no kugenda isohoka gahoro gahoro k'umubiri we ugenda ushenguka, ariko ku muntu waguye mu mazi iyi myuka yirema vuba cyane mu gihe gito ku buryo nyuma y'igihe runaka umuntu arohamye mu mazi iyo amaze gupfa ya myuka ishobora kwirema. Yamara kwirema rero bigatuma umurambo ureremba hejuru y'amazi. Niyo mpamvu umuntu ashobora kurohama bakamushaka bakamubura kubera ko yahise ajya munsi bitewe na ya buoyancy nababwiraga haruguru, ndetse na kwa kundi umwuka uba wavuye mu bihaha bye ugasimburwa n'amazi. Ariko nyuma y'igihe imyuka nayo imaze kwirema itewe na zira bacteria
noneho umurambo ukaza kuririmba hejuru y'amazi. Mwe muri iyo myuka rero ni nayo nyine nababwiraga haruguru, harimo izo za amoniaque, azote, metane, oxide de carbone n'indi myuka ibitewe na ziri azanzime z'umubiri ubwazo n'utundi tunyabuzima tuba mu mubiri, tuba turi gushwanyaguza tumwe mu tunyangingo tw'umubiri tukaduhinduramo amatemba buzi cyangwa se iyo myuka. Iyo myuka rero ni ituma umubiri w'umuntu wapfuye ureremba hejuru y'amazi, bitewe n'uko imyuka rero ihita igabanya densite y'umubiri kajya munsi y'amazi umubiri, bituma worohera ku buryo ubasha kureremba hejuru y'amazi. Uretse ko umuntu urebera ubuzima wenda mu yindi shusho, bino bintu birimo n'isomo rikomeye ry'ubuzima. Natwe turebera ubuzima mu yindi shusho, hano harimo isomo rikomeye cyane. Amazi burya ushobora kuyasobanura uyagereranya n'ubuzima mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Harimo isomo rero rigaragaza ko umuntu wapfuye ku rundi ruhande aba yiyeguriye nk'icyo nakwita kamere y'ubuzima. Amazi rero ashushanya kamere y'ubuzima, iyo kamere y'ubuzima nayo ikamukunda, amazi akamukunda, bigatuma abasha kureremba no hejuru yayo. Uvuze ijambo kwiyegurira amazi mu buvanganzo ubundi iyo haje mu bintu bijyanye n'ubusobanuro bw'indimi, kwiyegurira ikintu cyangwa umuntu ni ukukiha wese wowe ukiyibagirwa, kwa kundi bavuga ngo narakwiyeguriye. Ariko iyo bigeze ngo mwibuka amana kwiyegurira ikintu ubundi bisobanura kwizera. Kwiyegurira amazi bivuze ko wizeye amazi, uriya muntu uzi koga cyane n'uwabashe kwizera amazi cyane akayiyegurira ku buryo nayo amukundira kugeza ku rwego abumwe nayo, akoga magaze, akoga ngarama, akayoga muko abishaka. Umuhanga mu koga amazi ni umuntu uba warayaciye amazi, niba ariko nabivuga, ntaba ari kurwana nayo, ahubwo abatuje rwose akayoga nk'uwayahanze. Burya n'abahanga mu koga iryo ni ryo banga bakoresha, kwiyoroshya amazi ntuyagirira ubwoba. Iyo ugiye mu mazi wayagiriye ubwoba ntabwo wabasha koga. Ahubwo iyo wisanzuye udafite ubwoba, amazi nayo aratuza akakwemerera kuyakoramo ibyo wishakiye byose. Ariko iyo upanitse ushobora no kururuhama rwose ukaba wanamiranyeri. Nk'uko rero umuntu wapfuye iyo aguye mu mazi areremba, icyo ni ikimenyetso ubwacyo kigaragaza ko impamvu yo kureremba mu mazi yihishemo kutagira ubwoba, gutuza, kudahangana nayo n'ibindi byo kuyarwanya. Muri make uriya ureremba hejuru y'amazi ni wabashe kuyagira inshuti, aratuza n'amazi nayo akamukundira agatuza. Umuntu wari muzima araruhamye mu mazi arapfa, mu kurwana nayo ashaka kurengera amagara ye, amazi aramumize arabura yibira hasi ajya mu bujyakuzimu. Nyuma y'igihe gito amaze gupfa, kubera ko noneho atagitera imigeri, atagifite ubwoba, amazi amuhaye agahenge, bituma noneho areremba hejuru yayo. Umuntu wapfuye burya ngo hari ibanga rishobora kuba rikomeye avumbura rijyanye na kamere y'amazi abantu bazima batabasha kumenya, ku buryo unabyinjiyemo ukabikoramo ubushakashatsi hari ikintu gikomeye cyane wabona ku bijyanye n'iyo kamere y'amazi. Iyo rero uri muzima ukajya mu mazi ubanza kurwana n'amazi, amazi agahinduka umwanzi wawe, uba ufite ubwoba, nta cyizere uyagirira, nayo nta cyizere akugirira. Ariko umuntu wapfuye we nta bwoba aba agifite, nta guhangana n'amazi agira, niyo mpamvu adahera mu bujyakuzimu, ahubwo birangira ari kuririmba hejuru yayo. Uwapfuye amazi amufata nk'aho yagiriye icyizere gisesuye, bigatuma rero amurekura akayareremba hejuru mu gihe umuzima we kuko nta cyizere gisesuye afitiye amazi. Niyo mpamvu abarwana nayo, amazi nayo akarwana nawe ashaka kumuruhamisha mu bujyakuzimu bwayo. Iyo rero ugiriye icyizere nk'umugezi, amazi ahita ahinduka umukunzi wawe, ugatangira kuyishimira, ugahinduka umwe nayo. Amazi rero yagereranye n'ubuzima, ibyo byose nari maze kuvuga haruguru ntubifate nk'amazi yasanzwe, ahubwo bigereranye n'ubuzima. Kuko nari ndi kubibabwira ku bijyanye n'isomo nabyo twabyigiramo, guhangana n'ubuzima ni umukino utazigera utsinda, ariko kwiyegurira ubuzima ni ibintu bihita byikora ko uhita uhinduka inshuti yabwo, ukabukoreramo ibyo wifuza byose, ukabureremba hejuru. Kuko nta guhangana ufite, ntabwo bufite, n'ibindi byose byatuma ubuzima bukubera umwanzi kugeza ku rwego bikwibiza mu mazi. Ubuzima bufate nk'amazi. Nk'uko rero uriya muntu wiyoroheje abasha koga mu mazi, nk'uko uriya muntu utagitera imigeri, uriya washizemo umwuka abasha kureremba noneho no hejuru y'amazi, ni nako bigendekera umuntu wiyoroshya muri buno buzima busanzwe.
iyo rwose udashatse guhangana kubera ko guhangana n'isi guhangana n'ubuzima ni umukino utazigera utsinda ni kimwe no guhangana n'urupfu ni umukino birangira twese dutsinzwe kino rero ukora no kwiyoroshya iyo wiyoroheje rero nubwo wakwibira ukajya mu bujyakuzimu bizarangira wongeye kuzamuka ukareremba hejuru kubera ko nta hangano ufite uriyo udahangana niwe ubasha koga neza uyuri uhangana we hari igihe birangira na ruhamye akaba yanamiranyeri agafa kugeza igihe nyine yiswe umuhombyi agatsindwa intambara yo kurwana n'amazi yapfa bikarangira ari kureremba hejuru ni iryo somo rikomeye cyane twakwigira kuri iriya fenomene yuko umuntu upfuye abanza kujya mu bujyakuzimu mu mazi ariko nyuma y'igihe runaka akaza kureremba hejuru umbaje rero ikibitera ni biriya byose nagerageje gusobanura mu kanya